Izi rero ni breaking news. Aya ni amakuru akomeye cyane, ariko nanone aya makuru asohotse hanze akabaje nyuma y'ijambo rikomeye cyane ry'iminota 28. Hagati y'iminota 20 ndetse na 28, mumbabarire, ijambo rikomeye cyane nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'Igihugu cy'u Rwanda yavugiye mu bukwe bw'umukobwa wa Fred Gisa Rwigema. Mwararikurikiye, twari bagejeje hano kuri Rwanda Update ku munota wa mbere, ubwo yari agisoza kurigeza ku bari bitabiriye ubwo bukwe. Ariko kandi mwanakurikiye byinshi bitandukanye nyakubahwa Perezida Paul Kagame yahavugiye. Ni muri iryo jambo rero yavuze ko yifuza ko umuhungu wa Fred Gisa Rwigema yagaruka hano mu gihugu cy'u Rwanda, mu gihugu cyamubyaye, ndetse anavuga ko yaza mu gihugu cy'u Rwanda ubundi yanabishaka akajya asubira aho kuri ubu ngubu abarizwa. Yavuze byinshi bitandukanye bigaruka kuri uyu muryango, by'umwihariko n'uyu muhungu wa Fred Gisa Rwigema. Ariko nanone ni muri iryo jambo yanakomoje kubirirwa ngo bashuka uyu muhungu wa Fred Gisa Rwigema. Ntabwo yigeze bavuga mu mazina, ariko byose bimaze kujya hanze, ndetse tugiye kubigarukaho muri ino nkuru yacu gatanu kuri gatanu. Tukaba rero tugiye kurebera hamwe uburyo ngo bamushuka, ndetse bakamwizeza ngo kuzagera ku rwego rwa se agafata ubutegetsi n'ibindi bitandukanye. Yasezeranyijwe imikoranire na FDLR, umutwe w'iterabwoba wa RNC n'ibindi bitandukanye. Byose rero biri kugirwamo uruhare na guverinoma ya Uganda. Muhaye ikaze, uriba wa hasi handitse subscribe, kanda like, ubundi reka turebere hamwe ku buryo burambuye ibijyanye n'uyu muhungu wa Generali Fred Gisa Rwigema. Ni minota 26 Perezida Kagame yavuze mu bukwe bw'umukobwa wa Fred Gisa Rwigema. Iyi minota rero ishobora kuba iruta amasaha menshi umuntu yakumva abandi bavuga ku bibazo by'u Rwanda ndetse na guverinoma ya Uganda, kubera ko yagarutse ku ngingo zikomeye cyane. Nkwibutsa ko rero bwari ubwa mbere mu gihe kirekire yari yeruye maze akavuga ku muryango by'umwihariko wa Fred Gisa Rwigema. Icyo gihe yanawuvuzeho nanone ari mu gikorwa cy'uyu muryango n'ubundi gikomeye cyane, ryari ijambo riziye igihe kandi mu mwanya ukwiriye. Usibye rero ijambo rya Perezida Kagame, hari n'ibindi byavuzwe bishyira iherezo ku magambo y'igihe kirekire yuko ngo umuryango wa Fred Gisa Rwigema ngo watereranwe na guverinoma y'igihugu cy'u Rwanda. Jeannette Rwigema ubwe wabyaranye abana babiri na Rwigema, n'imbere yo guha ijambo nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'Igihugu cy'u Rwanda Paul Kagame, yabanje kumushimira uko yagize uruhare rukomeye cyane muri uyu muryango, by'umwihariko no kwita ku bana yabyaranye na nyakwigendera Fred Gisa Rwigema. Yagize ati "Aba bana bashoboye kwiga, ntacyo babuze, mwarakoze." Ibi rero ni ibishyira iherezo ku magambo yagiye avugwa hagati y'uyu muryango ndetse na guverinoma y'igihugu cy'u Rwanda. Ni ijambo nsubiramo, ubwo yagiraga ati "Aba bana bashoboye kwiga, ntacyo babuze, mwarakoze." Iri ni ijambo rero yabwiraga nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'Igihugu cy'u Rwanda ubwo yari agiye gufata ijambo. Perezida Kagame rero nawe yavuze ko umukobwa wa Rwigema ari nk'umwana we mu muryango. Arangije agaruka kuri uyu Gisa Erike, tugiye kugaruka ku buryo burambuye utaritabiriye ubukwe. Avuga ko abaturanyi bamugiye mu matwi, ntabwo yigeze ajya kuri byinshi cyangwa se ngo agaruke muri byinshi ku bijyanye n'aba baturanyi bamushuka, ndetse ngo anasobanure abari bo. Gusa amateka yakomojeho yumvikanisha ko nta bandi ari igihugu cy'abaturanyi cya Uganda. Icyo gihe ndabanza nsubiremo amagambo ya nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'Igihugu cy'u Rwanda. Yagize ati "Ntabwo numva ko bikwiriye kugira uwo basiga ibara ribi muri twebwe, cyane cyane simbyifuza haba ku muryango wanjye ndetse no ku muryango wa Gisa." Ikibazo rero kibazwa kuri ubu ngubu n'abaturarwanda bose ni ikihe? Ni ikibazo kigira kiti "Ese Uganda yashutse uyu musore mu buhe buryo? Yamushutse ite?" Abazi neza amateka basobanura ko umubano wa Gisa Eric ndetse n'u Rwanda ujya kujyamo urucumbeka byakozwe na Caleb
akandwanaho uyu rero azwi nka Salim Saleh. Uyu mugabo w'imyaka 61 y'amavuko yabanye mu gisirikare na Fred Gisa Rwigema. Bombi rero bari bakira abasore. Ni mu gitabo rero cya Jeanette Museveni cyitwa My Life's Story yavuzemo ngo uburyo ngo mu mwaka w'1980 we n'umugabo we Museveni bafashwe n'abasirikare ba Milton Obote bicazwa hasi bagiye no kwicwa. Icyo gihe rero ngo baje kurokorwa na Salim Saleh ari kumwe na Rwigema. Ibi rero bikakomeza kugaragaza ubushuti bukomeye cyane bwari hagati ya Rwigema ndetse na Salim Saleh. Bombi rero bari inshuti ku buryo rero nko ku ya mbere ukwakira 1995 ubwo Rwigema yashyingurwaga mu cyubahiro, Salim Saleh yari mu bantu bari kuri Stade Amahoro. Umugore we cyomuhendo Jovia Saleh nawe yari ahari kandi yagaragaye afashe mu mugongo umugore wa Rwigema Jeanette Rwigema nk'uburyo rero bwo kumuhoza. Ibi rero bikumvikanisha umubano ukomeye cyane wari usanzwe hagati ya Rwigema ubwe ndetse n'uwa Salim Saleh, ku buryo rero imiryango yabo iziranye ku kigero cyo hejuru. Abazi neza amateka bo bakomeza gusobanura ko Salim Saleh ariwe wagiye mu matwi Eric Gisa amwumvisha ko ngo Abanya-Uganda aribo batumye ngo FPR inkotanyi igera ku butegetsi. Ni mu gihe ariko nanone inyandiko nyinshi Abanyarwanda twagiye dusoma ndetse na FPR inkotanyi ubwayo badakozwa ibyo ngibyo, ndetse rimwe na rimwe mu myaka yashize na Uganda yagiye yerura ikavuga ko ngo intambara yo kubohoza u Rwanda ko nta ruhare na ruto yayigizemo rwaba urw'ibikoresho, amafaranga ndetse n'ibindi. Nta tegeko na rimwe ryigeze ritangwa n'ubuyobozi bwa Uganda mu buryo buziguye cyangwa se butaziguye rigena ubufasha ku ngabo za FPR inkotanyi. Icyo gihe nta musirikare wa Uganda wigeze arwana urugamba rwo kubohora u Rwanda usibye ababiri bari basanzwe nabwo ari abarinzi ba Rwigema bamukurikiye ku bushake kubera ko bamukundaga. Ubwo rero urwo rugamba rwatangiraga, abo byibura niwe twagarukaho ko baba baragize uruhare muri ruriya rugamba rukomeye cyane rw'amateka rwabahuje u Rwanda ndetse rukanahagarika Jenoside yakorewe Abatutsi umwaka w'1994. Urugero rutangwa n'urwa Mugisu wakurikiye Rwigema kubera umubano bari bafitanye bitari urukundo rwo kumufasha ni mu rugamba rwo kubohoza u Rwanda. Kumva rero Salim Saleh yavuga ko RPA yafashije Uganda bishegesha benshi baza amateka, kuko hari nk'abaganiriye na igihe maze basobanura ko bitashobokaga ngo na rimwe, ndetse ngo nta nubwo byashobokaga namba, na cyane ko ngo RANU yahindutse FPR inkotanyi yabayeho mu mwaka w'1979. Nkwibutsa ko rero iyo yose ni imyaka ibiri mbere ya NRA ya Museveni yahiritse Milton Obote. Ni mu gihe ariko ku rundi ruhande Abanyarwanda nabo batumva uburyo Uganda itesha agaciro imfu z'abana babo baguye Shungerezi ndetse na Nakivale. Ni mu ntambara ikomeye cyane yagejeje Museveni ku butegetsi. Eric Gisa rero aha niho ngiye kumugarukaho noneho ku buryo busobanutse. Ni uburyo rero busobanutse ndetse bunasobanura uburyo yagiye yizezwa ubufatanye ni na FDR. Nkwibutsa ko iyi ngiyi ahanini igizwe n'abasize bahekuye u Rwanda muri Jenoside yakorewe Abatutsi umwaka w'1994. Bivugwa ko binyuze muri Salim Saleh Uganda ngo yagiye mu matwi Eric maze rimwumvisha ko agomba guharanira kugera ku rwego nk'urwase. Uyu musore usigaye kuri ubu abarizwa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ngo byageze naho abwirwa ko ashobora guhuzwa n'umutwe wa FDLR hamwe na RNC. Uyu ni umutwe w'iterabwoba wa Kayumba Nyamwasa maze ngo bagafatanya kurwanya u Rwanda, ubundi ngo bagakuraho ubuyobozi bw'u Rwanda. Icyo gihe banamubwiraga ko ngo bwamutereranye Salim Saleh. N'umwe rero
mu bahungishije Kayumba Nyamwasa. Ibi ndabyibutse cyane rwose kuko ubwo yavaga mu Rwanda yerekeza mu gihugu cya Uganda byose byagizwemo uruhare n'uyu mugabo w'imyaka 61 ndetse haheruka no kujya hanze amakuru y'uburyo ko ngo ari umwe mu bafatanyabikorwa ba Tribati Rujugiro ni mu bucuruzi akorera mu gihugu cya Uganda ari nabwo rero buvamo inkunga ikomeye cyane zishyigikira imitwe y'iterabwoba ku isonga umutwe w'iterabwoba wa RNC subwa mbere ariko kandi bivugwa ko Salim Sali yashyigikiye abashaka guhungabanya u Rwanda kuko we ubwe yagiranye ibiganiro na Citizen Dashonga byari bigamije gukuraho ubuyobozi bw'u Rwanda nkuko bigaragara mu gitabo cya Gerard Prunier. Muri Gicurasi uyu mwaka Salim Sali kandi yagiranye ikindi kiganiro na muramu wa Kayumba Nyamwasa witwa Frank Ntwari. Uyu nkaba nibutsa ko n'ubundi ari umwe mu bayobozi bakomeye cyane b'umutwe w'iterabwoba wa RNC. Hari n'amakuru avuga ko Eric Gisa yabwiwe ko ngo Rwigema yishwe na RPA bityo ko ngo atagomba gushyigikira abari bayirimo ahubwo ko ngo agomba kubarwanya ashikamye. Ibyo byose nibikomeje kugenda bijya hanze nyuma y'ijambo rikomeye cyane nyakubahwa Perezida Paul Kagame yagarutseho ubwo yakomozaga ku bijyanye n'umubano ukomeye cyane afitanye n'umuryango wa Rwigema ndetse n'ibijyanye na guverinoma ya Uganda itarahwemye kujya mu matwi. Gatanu kuri gatanu rero ni Rwanda Update, amakuru yose bakomeje kugenda agaruka ku gihugu cy'u Rwanda bakomeje kugenda yandikwa mu bitangazamakuru binyuranye hano mu gihugu cy'u Rwanda. Amakuru akomeje kugenda avugwa ku mbuga nkoranyambaga, amakuru yose aba akomeje kugenda avugwa by'umwihariko hano mu gihugu cy'u Rwanda na handi wayasanga ni hano. Ni amakuru yizewe kandi amakuru abazira ibihuha. Kanda rero subscribe kugira ngo ujye ukomeza kuwa mbere mu kubona ayo makuru. Ni amakuru yizewe, ukande like kugira ngo ujye unakomeza gushyigikira iyi channel, gukomeza kugera ku rwego rwo hejuru ndetse no gukomeza kuyobora izindi mu bijyanye n'amakuru hano mu gihugu cy'u Rwanda.